Reka basuze mbifurize kugira ibihe byiza kandi mbifurize no kugubwa neza mwese aho muri mu mpande zinyuranye z'igihugu cy'u Rwanda. Ndahamya nashidikanya yuko muri amahoro abatwumvira no hanze y'inkiko z'igihugu cy'u Rwanda, muri mwese mukurikira gahunda n'ibiganiro bitandukanye tubageza kuri channel yacu ya Moda Harris. Nkuko bisanzwe uyu munsi turaganira ku ngingo ijyanye na Kayumba Nyamwasa. Ni inkuru ntekereza ko bamwe mwese mwamenye, ariko turafata umwanya uhagije wo kwisesengura bijyanye n'uburyo umutekano w'u Rwanda uhagaze, uburyo umutekano muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo uhagaze, uko imirwano imeze hagati y'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'umutwe wa M23. Hari abafatanya n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo harimo nk'Uburundi, hari izo ngabo za SADC nazo ziri ku butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Yose ni amakuru turi buganiraho anafitanye isano cyane n'urugendo rwa Kayumba Nyamwasa, umwe mu babaye abasirikare bakomeye b'igihugu cy'u Rwanda, haba no mu rugamba rwo kubohora igihugu ndetse no guhagarika jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka 1994. Kugeza ubu ngubu rero Kayumba Nyamwasa n'umugabo urwanya ubuyobozi bw'u Rwanda yahunze igihugu, ibyo abantu benshi murabizi. Yagize uruhare mu ishingwa ry'umutwe wa RNC, n'umutwe n'ubundi urimo abarwanya ubuyobozi bw'u Rwanda unagamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda. Hanyuma rero Kayumba Nyamwasa muzi neza ko yasimbukiye i Kinshasa cyangwa se muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo mu kugirana ibiganiro na perezida w'iki gihugu, w'icyo gihugu perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo. Ntabwo ari ubwa mbere Kayumba Nyamwasa cyangwa se Faustin Kayumba Nyamwasa agiye ku butaka bwa Kongo mu buryo bujyanye no kuba habaho ihungabana ry'umutekano w'u Rwanda. Uyu munsi nabwo hakongera kuvugwa uruzinduko rwa Faustin Kayumba Nyamwasa muri Kongo. Bivuze iki cyangwa se bihatse iki ku mutekano w'u Rwanda n'ubusugire bw'u Rwanda? Ni kenshi twagiye tubona leta y'u Rwanda ivuga yuko itazihanganira na rimwe cyangwa se na gato uzagereza guhungabanya umutekano w'u Rwanda n'ubusugire bw'igihugu cy'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda. Ariko amanywa y'ihangu izuba riva birakorwa ku butaka bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Mugabe umeze neza? Tumeze neza, nta kibazo. Urakomeye, ni amahoro? Ibintu ni amahoro mu Rwanda n'umutekano gusa gusa. Uyu munsi duteruye iyi ngingo yo kuganira kuri Faustin Kayumba Nyamwasa. Uramuzi uyu mugabo, yabaye umusirikare ukomeye cyane mu gisirikare cy'u Rwanda, ariko aza guhunga igisirikare cy'u Rwanda kubw'uko yagiye gushinga umutwe urwanya ubuyobozi buriho mu Rwanda. Impamvu zihunga rya Faustin Kayumba Nyamwasa ababishinzwe bagiye babigaruka, twebwe ntabwo aribyo turi buze kuza gutindaho cyane, nubwo ariko bitari buze kuza kutubuza kuba twagira icyo tubivugaho cyangwa se twanabigarukaho. Byose bisa naho bifitanye isano cyane no kuba Kayumba Nyamwasa yahunga igihugu akerekeza mu bihugu byo hanze y'igihugu cy'u Rwanda, na cyane yuko yagiye ahungira muri Uganda. Uyu munsi aravuga yuko agiye kugirana imikoranire ikomeye na perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo. Hari kandi Paul Rusesabagina, nawe uramuzi Paul Rusesabagina, asanzwe anakorana na n'umutwe wa FNR wanagiye unagaba ibitero rwose ku butaka bw'u Rwanda. Ni FRN Imputo, mubabare, none ntabwo ari FNR, ko FNR ni ya gatorwa hasa mu gihugu cy'u Burundi, ahubwo ni FRN. Nawe mu minsi ishize agiye mu gihugu cyo Bubiligi, turibuze no kuza kumva wenda bimwe mu byatangaje biri muri rurimi rw'Ikinyarwanda, atangaza yuko intego ari ukuza gukuraho ubuyobozi buriho mu Rwanda cyangwa se bakazana izindi mpinduka mu miyoborere n'imitegekere by'igihugu cy'u Rwanda, abanyarwanda ngo bakagira ikaze. Hari kuba kandi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo irimo isa naho ijijisha amahanga, ikagaragaza yuko irimo kurwanya umutwe wa FDLR wasize ukoze jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994, ikagaragaza yuko iri gushaka ngo igihanga cya General Pacifique Ntahunguka alias Omega unasanzwe ari umuyobozi ukomeye mu mutwe wa FDLR. Uyu munsi Faustin Kayumba Nyamwasa gukorana kwe na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo nibyo ubona gute mu mboni zawe? Ubundi mu bisanzwe bivugwa ko leta ya Demokarasi ya Kongo bivugwa ko n'ubundi itabanye neza n'u Rwanda, ahubwo ntibivugwa kuko no muri iki gihe tubona ko n'ubundi itabanye neza n'igihugu cy'u Rwanda by'ubwabyo biragaragara. Bishobora kuba bivuze ko Kayumba abaye ari inyungu ye cyangwa se bizamufasha kuba
yafasha Kongo kugira ngo bahungabanye umutekano w'u Rwanda. Hanyuma umuntu akibaza uko guhungabanya umutekano w'u Rwanda rero. Kanyumba Nyamwasa inyungu ari buze kugira nizihe? Republika ya Demokarasi ya Kongo iri buze kugira izihe nyungu? Kuko nubundi yego Nyamwasa asanzwe atavuga rumwe n'ubuyobozi buriho mu Rwanda. Na Kongo yege ikaba itavuga rumwe n'ubuyobozi buriho mu Rwanda. Unabyuka yuko Tshisekedi atorwa cyangwa se yamamariza mu gutorwa ku mwanya w'umukuru w'igihugu muri manda ya kabiri, yavuze yuko naramuka tuzasaba inteko ishinga amategeko mu burenganzira bakarasi Kigali mu Rwanda. Kayumba we uko abishaka ntagashaka ku Rwanda rugira mahoro cyase yaba mu mutekano nkuko yahoze nyina ari umusirikare warwo. Bivuze ngo hari ikibazo kirimo hagataho. Ese we agize igihungabanya Rwanda we yabigiramo inyungu ye. Ariko uyu munsi urebye ku muntu urwanya ubuyobozi runaka urwanya ubutegetsi runaka uko byagenda kose hari inyungu abafite, ko byagenda kose hari ibyo Kayumba Nyamwasa atumvikanyeho na leta y'u Rwanda byanatumye ahunga igihugu akagenda akajya gushinga umutwe wa RNC na urwanya u Rwanda. Uyu munsi akaba agiye mu mikoranire na Republika ya Demokarasi ya Kongo yewe n'umutwe wa FDLR nawo n'umutwe uraho ngaho uteje inkeke uhangayikishije bikomeye cyane igihugu cy'u Rwanda. Ibyo ngibyo nta utabibona amahanga yose arabibona. Yego bose barabibona kuko Kayumba Nyamwasa nawe abashaka nyine guhungabanya u Rwanda, bivuze ngo ari gushaka support ya Kongo kugira imufashe mu buryo bwo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Kongo yubwayo yananiwe gucunga umutekano wayo, ariko noneho irimo ishaka mu guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Biracura iki? Biracura biraza kuba ibintu bibi cyane ko u Rwanda rw'ubwarwo rwo rurihagije umutekano, ariko Kongo yo ni nini cyane ya u Rwanda rundi rukomeza gufasha abaturage babo kumera neza. Bize ngo ni nacyo batakwiye barinda umutekano wabo. Uko kurinda umutekano rero urimo uvuga nibyo birashoboka. Kuko u Rwanda rwubatse uburyo bwari bwo bwose bushoboka bwo kurinda umutekano, gucungira ubusugire bw'igihugu ndetse n'abagituye. Ariko magingo aya ngaya twibuke yuko ibintu nabyo bihangayikishije u Rwanda. Niba u Rwanda ari igihugu gihangayikishwa na FDLR bikomeye, kuko FDLR yasizihe ku igihugu. Uyu munsi FDLR irimo abahoze mu ngabo z'u Rwanda zatsinzwe FAR, irimo abasize bakoze jenoside izo nterahamwe, irimo bamwe mu bakongomani isa naho ivanze. Niba u Rwanda ruhangayikishwe na FDLR uyu munsi akaba hiyongeyeho Kayumba Nyamwasa, wowe ku ruhande rwawe ku bijyanye n'umutekano w'igihugu cy'u Rwanda, urebye ko u Rwanda rwubatse mu myaka 30 maze gutambuka aho abanyarwanda bamaze kugera, uyu munsi u Rwanda akaba ari igihugu n'ubundi kitifuza yuko rwasubiraho rwavuye, kandi ari igihugu kifuza yuko akarere karangwa mu mahoro. Kayumba Nyamwasa ukimara kumva ko yakandagiye ku butaka bwa Kongo, byakubwiye iki? Njyewe byambwiye intambara, kuko u Rwanda nubundi uhora rwite nkuko ruhora rwiteguye kurwana n'abanzi bose baribo bose. Nyumva ko Kayumba Nyamwasa yageze ku butaka bwa Kongo, numvishe ko agiye gucurwa umugambi mubi cyane wo guhungabanya u Rwanda, kandi tubizi neza ko perezida wa Repubulika y'u Rwanda nawe ashoboye kururinda. Uyu munsi urebye uko ibintu bihagaze, ubundi Nyamwasa nkuko binavuga yaraherutse ikinshasa muri uku kwezi kwa cyenda, icyo gihe huyewe n'abayobozi b'imitwe nka FDLR n'ubundi iri mu bikorwa biri mu mugambi wa perezida Tshisekedi wa Kongo guhungabanya umutekano w'u Rwanda. Amakuru akavuga yuko muri uku kwezi kwa cyenda Nyamwasa aribwo yakoreye urugendo i Kinshasa muri Kongo, agahura n'abayobozi batandukanye b'umutwe wa FDLR nyuma yuko ari hashize igihe n'ubundi perezida Tshisekedi wa Kongo atangaje mu buryo bweruye ko yiteguye kwiyunga n'ubundi n'uwo ari we wese wagira uruhare mu guhirika ubutegetsi bw'u Rwanda. Icyo gihe Kayumba Nyamwasa washinze RNC akanagira n'uruhare mu ishingwa ry'ihuro rya P5 rigizwe n'imitwe y'iterabwoba bigamije guhungabanya umutekano w'u Rwanda, rikaba n'ihuriro yanahozemo, rikaba kandi n'ihuriro ryanahozemo n'imitwe irimo nk'amahoro Peace, RNC ya Kayumba Nyamwasa nyine, FDI Inkingi
ya Ingabire Victoire na PS Imberakuri igice nubundi cya Maître Bernard Ntaganda ndetse na PDP Imanzi ariko kuva icyo gihe ryashingwa risa n'iryagiye ricikamo ibice kubera ibibazo binyuranye urebye iyo mitwe yose Kayumba Nyamwasa yagiye ashinga imikorere ya yose nubundi ifite intege imwe ntumbero n'imwe guhungabanya ubuyobozi buri mu Rwanda n'umutekano w'u Rwanda ukurikije uko Rwanda rwiyubatse mu myaka 30 ishize Rwanda rwavuye muri genocide yakorewe abatutsi iterambere umunsi rakataje unarebye uko igisirikare cy'igihugu cy'u Rwanda cyubatse ese iyi ni imitwe ishobora guhungabanya umutekano w'u Rwanda imbaraga yazikura he iko bigaragara ko u Rwanda rwo rurihagije bwo rwara rufite imbaraga birakaze cyane ko Rwanda rwo duhere muri 94 bahereye kare biyubaka bizamura bafite imbaraga zihagije cyane kuburyo abari bo bose bahungabanye umutekano w'u Rwanda bishobora kubagwa nabi kandi ikindi dore perezida afite abafite imande n'imande abasirikare bakomeye cyane bagenda biyubaka umunsi ku munsi bivuze ngo rero u Rwanda ntago rworoshye cyane niki rero u Rwanda rwakoze mu bijyanye n'umutekano ku buryo atari igihugu gikwiye gukangwa n'imitwe y'iterabwoba u Rwanda rwagiye rwubaka abasirikare bakomeye cyane kandi dore bafite n'imyitozo ihagije ikomeye cyane ariko nanone Nyamwasa nawe ni umusirikare ukomeye afite iyo myitozo oya ntagafite ubushobozi bwo gutera u Rwanda uko abonye buri wese gute rero afite igisirikare u Rwanda araruzi ariko igisirikare afite igisirikare cyo wenda nta uramenya niba gifite ariko uko byagenda kose izi ngenda arimo akora zisa naho zishyira ko arimo arashaka amaboko yo kumufasha kuki bitashoboka ntago byashoboka kuko reka nk'urugero ubu ngubu reba mu Rwanda buri mwaka nyuma y'imyaka cyangwa ibiri cyangwa itatu bahangaje abasirikare bakabaha imyitozo ihagije ku buryo na musirikare n'umwe cyangwa ari wese washaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda ngo bemugwe neza babigizemo imbaraga nyinshi cyane ibyo ngibyo akaba ari byo uheraho uvuga yuko Nyamwasa atabishobora tugaruke ku rundi ruhande rwa Congo nka perezida Tshisekedi ese kuba Tshisekedi yahungabanya umutekano w'u Rwanda cyangwa se yagira uruhare mu ihungabana ry'umutekano w'u Rwanda warungukira he kandi nibyiwe byaramunaniye kubikemura we nibisanzwe ubundi akunda intambara mu busanzwe ubundi aho uratera u Rwanda buri munsi ariko gutsinda byaratunaniye ariko ntabwo tubona igitero cya Tshisekedi ku Rwanda twavuga ko ari iki cy'amagambo nk'uko bigaragara nyine buri munsi abashaka gutera u Rwanda ngaruhungabanya rugitera ibibazo ariko byaranse pe ariko ubwe yari deklaraye akimara gutorwa avuga yuko nta mugambi afite wo gutera u Rwanda kandi n'intambara atari ibintu bye nk'uko byagaragaye nawe se niko wabibonyera u Rwanda yarawuteye ariko byaramunanishye ariko wenda igitero ushobora kuvuga Tshisekedi yateye ku Rwanda ushobora kuba ari ukurutera mu magambo gusa ariko mu bikorwa tukaba tutabibona mu bikorwa uko bigaragara afite n'umugambi munini uko bigaragara ko ashaka gutera u Rwanda cyangwa se mu magambo biracyari mu magambo ntago yarabishyira mu ngiro ze ngaramutse abishyize mu ngiro nawe hari izindi ngaruka zamugeraho bitewe n'ukuntu yabikoze unarebye Mugabe nibyo bindi byose usibye no kuba iyo mitwe yose yarashinzwe tunarebye umutwe w'iterabwoba wa Rudi Urunana wigeze kugaba igitero Musanze mu majyaruguru y'u Rwanda mu mwaka w'ibihumbi 2019 ni igitero cyahitanye inzirakarengane z'abaturage 14 ni umutwe kandi nawo wasaga naho uhyikiwe n'iri huriro amakuru icyo gihe akanavuga yuko hari hashize igihe n'ubundi Kayumba Nyamwasa afitanye imikoranire ya hafi na Afrika Theoneste Misago ushinzwe ibikorwa bya FDLR mu gice cya Afrika y'Amajyepfo ndetse na Afonse Munyarugendo nawe ubarizwa mu gihugu cya Mozambique wowe urumva kuba Nyamwasa afite izo mbaraga hari imbaraga afite mu gice cya Afurika y'Amajyepfo hari imbaraga afite muri za Mozambique yewe no mu bindi bihugu wongera umutwe nka Rudi Urunana nawo usanzwe
unarwanya ukanahungabanya umutekano w'abanyarwanda n'urwanda. Tumaze kubibona yuko wigeze kugaba igitero muri 2019 ku butaka bw'u Rwanda ugahitana abaturage 14. Ariko ibyo byose uyu munsi mugabe wa kwibaza abo nundi batera u Rwanda cyangwa se bagabye bitero nundi iteka uko byagenda kose babace ku nkiko z'u Rwanda, kuko ntabwo wajabuka muri Kongo ngo ugere mu Rwanda bitabaye ko wambuka ibihugu byombi cyangwa se imbibizi ibihugu byombi. Uyu munsi ntabwo byashoboka yuko Nyamwasa ashobora kubona ubwo bufasha iyo support yahabwa na Kongo, hanyuma nubundi nkuko iyo mitwe yinjiraga mu Rwanda ije guhungabanya umutekano w'u Rwanda n'abanyarwanda, nabwo bikaba byakongera bikaba aya ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka ko Kayumba ntabwo bishoboka ko Kayumba Nyamwasa ya niyo yabo niyo support, ntabwo bishoboka ko ashobora gutsinda u Rwanda uko abonye kose. Kuko reba nk'urugero nka perezida ahora bamusaba support ku bindi bihugu kandi abizi ibyo bihugu nabyo byaza bikamufasha kugira ngo hatagira uhungabanya umutekano w'u Rwanda. Zingu yubatse nacyo nakita nka support ku giti cy'imbere y'igihe. Ibyo ngibyo yego ndabyemera yuko bihari ku Rwanda rujya gutanga umusanzu n'umusada mu bindi bihugu, rukiyambazwa yewe n'umuryango w'abibumbye, ibyo ndabyemera. Rukiyambazwa yewe na Afrika yunze ubumwe, ibyo ndabyemera. U Rwanda yewe rugasinyana amasezerano n'ibindi bihugu byo kugira ngo rube rwagarura amahoro n'umutekano byabuze muri ibyo bihugu. Ingero nyinshi zirahari nka Mozambique, zirahari cyane nka Centrafrica, zirahari cyane mu gihugu cya Sudan, yewe n'u Rwanda rwigeze kujya muri Haiti. Aho hose uyu munsi umutekano tukavuga yuko uganje, ariko iyo urebye imikoranire ya Kayumba Nyamwasa na FDLR, uyu Nyamwasa unafashwa bya hafi cyane na Etienne Mutabazi na wahoze mu ngabo za Habyarimana. Uyu ngwe akaba yarigeze no kuba umuvugizi wa RNC mu 2019 ndabara Etienne Mutabazi. Kuba Nyamwasa ari kwisunga abahoze mu ngabo za Habyarimana basize bakoze genocide yakorewe Abatutsi, kandi Nyamwasa ubwe nk'umunyarwanda akaba azi neza ko urugamba rwo guhagarika genocide yakorewe Abatutsi rwavunye abanyarwanda, kuko genocide yahagaritswe n'abanyarwanda cyane, wenda n'izindi nshuti zaje gufasha abana b'abanyarwanda genocide gahagarara. Uyu munsi kongera kujya gukorana n'abasize bahekuye u Rwanda kwa Nyamwasa urabibona mu ndorerwamo imizite. Ndabibona nyine baba ashaka kuzura kaboze, kandi ni ibintu bidashoboka, ibintu bidashoboka ku Rwanda, kuko u Rwanda rwakoze byinshi rutabiza amateka rwanyuzemo, ni ibintu rwose rwubatse cyane ku buryo bidashobora guhungabanywa habe na gato. Abantu Nyamwasa arimo akorana nabo barimo uyu Mutabazi naoze nkubwira yabaye muri komisiyo y'amategeko n'imyitwarire mboneza bupfura mu mutwe wa RNC mu 2022 yigeze kumvikana avuga yuko FDLR atari ikibazo ku Rwanda. Wibuke yuko umunsi kuwundi Kayumba Nyamwasa avugana cyane na Major Gaston Iyamuremye uzwi nka Victor Byiringiro uyoboye umutwe wa FDLR muri iki gihe. Ariko nanone igahunda nshya ya Nyamwasa Misago akaba ashinzwe guhuza ibikorwa byose bya FDLR, ni nawe rero ugira uruhare cyane mu bukangurambaga bwo gushaka abajya muri uyu mutwe, nubwo kuba bakusanya imisanzu igomba gutangwa. Witwa Munyarugendo ukora ubucuruzi muri Mozambique, akaba n'umugabo winjiye mu gisirikare cya Habyarimana mu 1989 kimwe n'abandi barwanya ubuyobozi bw'u Rwanda, bose barabarizwa mu mutwe w'iterabwoba wa FDLR. FDLR ifite imbaraga ki zihuruza abo bagabo bose bangana baryo? Ifite imbaraga kuko nayo nk'uko ari umutwe w'iterabwoba bafite ibikoresho byinshi cyane bihagije ku buryo, ariko ku buryo bitatera ubwoba abanyarwanda ku buryo bahungabana ngo ni umutekano muke uturutse muri FDLR. Sengo rero u Rwanda narwo rufite ibikoresho byinshi ku buryo
rufite ubushobozi bwo kuba rwarwanya FDLR. U Rwanda ndabyemera rufite ibikoresho byo kuba rwarwanya umutwe wa FDLR, ariko FDLR ishyigikiwe n'ibihugu byinshi by'amahanga. Ntabwo ari rimwe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ishinzwe gukorana na FDLR, rimwe ikaryemera ubundi ikabihakana. Iyo urebye uburyo FDLR imeze cyangwa se ikora, ni umutwe umaze igihe yego, ariko ugifite ya matwara, ugifite za ideoloji mbi kukura nabyibuka. Uyo twavuze General Major Pacifique Ntahungu Karias Omega yigeze kubwira retired James Kabarebe, aramubwira ngo nzagaruka mu Rwanda nta mututsi ukirurimo. Icyo gihe Kabarebe yaramuhamagaye yamubwira ati watashye mu Rwanda, ko n'abandi batashye batireba Paul Rwarakabije yaratashye, avuga n'abandi basirikare bakomakomeye batashye kandi bakaza bakajoininga igisirikare cy'u Rwanda. Urugendo rwa Kayumba Nyamwasa urushimangira umugambi wo guhungabanya umutekano w'u Rwanda we na Perezida Tshisekedi, n'urugendo ubona yuko ruzagera ku ntego zarwo. Ntago bishoboka, kuko u Rwanda narwo rwagiye rwubaka amateka akomeye kandi bubaka n'igisirikare gikomeye cyane. Bivuze ngo umugambi wa Kayumba na Tshisekedi ntabwo bishoboka kushobora kugerwaho mu gihugu cy'u Rwanda. Gututagerwaho rero mu gihugu cy'u Rwanda kubera ko ari Tshisekedi yaramaramaje, ari Kayumba Nyamwasa yaramaramaje. U Rwanda nk'igihugu rwo rukwiye kwitwara rute muri ibi bintu, kuko uyu munsi Mugabe abanyarwanda twese iyo twumvise ibi bintu imikoranire yaba bagabo bombi, Tshisekedi ni umuntu ugaragaza yuko nta gahunda afite yo gutera u Rwanda, ariko mu bundi buryo bikongera bikagaragara ko afite uwo mugambi wo gutera igihugu cy'u Rwanda. Ni iki cyamaze ubwoba Kayumba Nyamwasa? Kayumba Nyamwasa ashobora kuba akibwira ko nyine u Rwanda rukiri hahandi yarusize n'ubundi imbere ya za 94, ariko twabonye yuko yagiye noneho urugamba rwo kubohora igihugu no guhagarika jenoside byararangiye yego, ariko u Rwanda kuva agiye rumaze kugera ku bikorwa by'iterambere bigaragara. Ariko ashobora kuba akiri kwishuka cyane, kuko nawe arabizi ko u Rwanda rutoroshye muri iyi minsi. U Rwanda ni u Rwanda ruri kwiyubaka, haba mu buryo bw'iterambere, haba mu buryo bw'umutekano. U Rwanda ruri kugenda rutera imbere cyane mu buryo bwinshi bushoboka. Turebe uyu munsi mu Rwanda hari siroga ivuga ngo buri wese abe ijisho rya mugenzi we. Tujya tunabibona abaturage benshi batanga amakuru bati ariko twabonye abantu hano tutazi gutya na gutya, bakamenyesha inzego z'umutekano. Iki kintu Perezida Kagame yubatse mu Banyarwanda cyo kuba umunyarwanda uwo ari we wese agomba kuba ijisho rya mugenzi we, agatanga amakuru ku gihe, arugambanira igihugu akamenyekana hakiri kare bikozwe n'umunyarwanda. Ese Nyamwasa afite ububasha bwo kuza kumenera mu Banyarwanda bamaze kubakwamo icyo kintu gikomeye gityo, ku buryo umunyarwanda wese yamaze kumenya agaciro ko kuba ari umunyarwanda, azi inyungu zo kuba ari umunyarwanda, azi agaciro ko kuba afite ubuyobozi bwiza yanitoreye yishyiriyeho bukora iby'umuturage ashaka? Nyamwasa izo mbaraga arazikura hehe? Ese ubundi ubwo bushobozi arabufite? Ubwo bushobozi ntabwo bufite, kuko nkuko nawe ubizi Anastase urabizi ko nkuko nawe ubivuze u Rwanda abanyarwanda bafite siroga wa mugani ivuga iti buri wese abe ijisho rya mugenzi we. Ntabwo bishoboka ko Kayumba yaza mu Rwanda ntibamubone, cyangwa se undi wari wese wo muri FDLR. Ntabwo bishoboka ko yaza mu Rwanda ntibamubone, cyangwa se ngo agire uhabure utanga amakuru ko hari umuntu batazi wabonye. Mugabe ibuka neza mu kwezi kwa 12/2022 Tshisekedi yavuze yuko abanyarwanda ari abavandimwe ba Kongo, ahubwo bakeneye ubufasha bwa Kongo ku Kongo baboshywe, bakeneye ubufasha bwabo kugira ngo bababohore. Ni abavandimwe ngo bakeneye yuko bashyira hamwe
bakabakiza abayobozi babasubiza inyuma. Ivugaga ubuyobozi nyine buriho mu Rwanda. Ivugaga yuko busubiza inyuma abanyarwanda cyangwa se busubiza inyuma abatuye cy'u Rwanda. Ariko uhere kuva icyo gihe Tshisekedi yarushijeho gukaza imikoranire n'abatavuga rumwe n'ubuyobozi bw'u Rwanda, ahera kuguha intebe umutwe wa FDLR, akomeza ku bandi bahunze igihugu nka Eugene Richard Gasana ndetse n'abandi. Ejo bundi twabonye yakira abari barakatiwe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaragwa rwashyira u Rwanda yarusha muri Tanzania, barimo na Protezi Giranyirazo niba ndimo nibuka neza. Abo bose Tshisekedi yemeye gukorana nabo mu gunganya umutekano w'u Rwanda. Bamwe baragiye mu gihugu cya Niger, ariko Niger avuga iti no, ntabwo natwe twakomeza kuba turi kumwe n'aba bantu, izi nkorama bise twebwe turazakira gute? Tshisekedi yemera kubakira. Ese kuko abanyarwanda n'abavandimwe ba Congo nkuko Tshisekedi abivuga, ese kuko abanyarwanda baraboshwe Tshisekedi akaba yifuza kubabohora? Oya, naga abanyarwanda boshye wenda niba ariko yabivuze, abanyarwanda nago baboshye ndetse bafite n'ubuyobozi bwiza kandi bashyigikiye mu buryo bwose bushoboka bw'iterambere bwaribwo bwose, ariko ntabwo baboshywe ndetse baranabukunda barabwitore. Hanyuma Tshisekedi uvuga ko baboshywa bikura hehe? Ntiwamenya ngo abikura he, kuko ni ibintu bigaragara buri wese, abanyarwanda barabizi ko nabo nta kibazo bafite. Bivuze ngo rero ubuyobozi bwabo barabukunda kandi baranabwemera. Hashize igihe kitari gitoya hagiye hanze inyandiko yo ku itariki ya 26 Nyakanga uyu mwaka turimo 2024 ishyirwaho umukono n'umuyobozi w'ibiro bya Tshisekedi Antoine Nkinzo Kamore, igaragaza ko leta ya Kinshasa imaze igihe mu biganiro na guverinoma ya Niger kugira ngo yohereze muri Congo abanyarwanda batandatu. Nkuko narimo mbivuga, abangaba ni abakurikiranwaga n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwarusha rwashyira u Rwanda ICTR cyangwa CTPR. Bamwe muri bo n'ubundi abafunguwe nyuma yo kurangiza igifungo bakatiwe ubwo bahamyagwa uruhare muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 n'abagizwe abere. Abo ngabo barimo Sagahutu Hinosa, Nzuneme François Xavier, Mugiraneza Prosper, Naziryayo Alphonse, Ntagerura André na Zigiranyirazo Protais, n'abantu bari bakomeye muri leta ya Habyarimana yateguye Jenoside. Tshisekedi uyu munsi yongeye kubakira, arifuza gukorana nabo. Abateguye Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, ese barifuza kugaruka bakongera gusubira mu byo bari barakoze mu 1994? Kugaho ubona bishoboka bijyanye n'aho u Rwanda rumaze kugera n'uburyo Perezida Paul Kagame yafasha abanyarwanda Kabunga ko mugabe niba ari ikintu gikomeye Perezida Kagame yakoze cyananiye abandi bayobozi bose bo ku isi ni ugufata umuntu wiciwe ukamwungana n'uwamwiciye. Ntekereza ko uyu munsi urwo ni urugendo rukomeye, ni intambwe ya mbere nzima ikwereka uburyo u Rwanda rubayeho, ikwereka uburyo abanyarwanda bafite ubuyobozi bwiza. Ariko urumva kukunga n'uwakwiciye, uwakwiciye akaza akagusaba imbabazi ukamubabarira ubikuye ku mutima, uwiciwe akabana mu mahoro n'uwamwiciye. Ibyo bikarenga abanyarwanda uyu munsi bagashyingirana, ibyo bikarenga bagafatanya mu bikorwa by'iterambere byose bishoboka, haba mu kubaka igihugu, mu bukungu, mu buvuzi, mu burezi, mu bijyanye n'umuhahirane, amasoko n'ibindi byari byo byose. Uyu munsi umunyarwanda wese akaba afite amahirwe yo kwiga kandi agasoza, ababona akazi muri leta bakakabona, abikorera bakikorera. Leta yaratanze ubwisanzure, leta yaratanze amahirwe yari yose ku muntu wari wese, leta yarashyizeho ibigo bitanga inguzanyo za BDF turazibona. Ese Tshisekedi ukuruye aba bantu basize barateguye Jenoside yakora Abatutsi bakanayishyira no mu bikorwa akaba yongeye kubafata, ukurikije uko u Rwanda rwiyubatse, ibi bintu u Rwanda ni igihugu cyo guterera iyo ngiyo rukabirera gutyo gusa rukabireka? Oya, hakorwa iki cyangwa se u Rwanda rwabyitwaramo rute? Rukwiye kubyitwaramo rute n'abanyarwanda muri rusange? Birumvikana kubera ko umuntu niba arwanya ubuyobozi witoreye, we wabutoye ubukunze,
ni iki umunyarwanda akwiye kumva mbere ya byose akwiye no gukora ku wari wese ushaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda n'ubusugire bw'igihugu no gutuma u Rwanda rwasubiraho rwavuye muri 94 nkuko ubivuze u Rwanda n'igihugu nyine cyubatse mu myaka 33 ishize bizi tugeze ku iterambere rigaragara buri wese haba mu buryo bw'ubukungu mu burezi mu buvuzi u Rwanda rwiteje imbere cyane bivuze ngo rero ba bantu abanyarwanda bacyumva ko ba bantu bagarutse n'ubundi bakwiye kuhita bagira gute batabyumva ngo babikurikize nk'uko byahoze bivuze ngo rero bariyubatse bazi ingaruka zabyo yishobora kuvamo baramutse bongeye bakisunganya kuzuza umugambi abizi ni ibintu bidashoboka abanyarwanda bariyubatse ndetse baraniyunze nk'uko babivuze barashyingirana barabana baranabana buri munsi mu buzima bwa busanzwe bagakorana nta kibazo uyu munsi hari ukuba Paul Rusesabagina nawe ari mu bahungabanya cyangwa se ashaka kuba yashinga amashyaka n'indi mitwe ariyo yose yahungabanya umutekano w'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda Rusesabagina niba ubyibuka neza yari yafashwe agezwe i Kigali mu buryo nawe ubwe atazi cyangwa se mu buryo nawe ubwe atibuka ageze i Burundi agiye guhura na nyakwigendera Petero Nkurunziza ashiduka n'ubundi agejejwe i Kigali mu Rwanda yibaza uko byagenze ngo agezwe i Kigali mu Rwanda biramucanga cyangwa se biramuyobera Rusesabagina kuba yarafashwe akava muri gereza ababariwe ku mbabazi z'umukuru w'igihugu urabizi ibitero bya FRN byahitanye abaturage batari bakeya mu majyepfo y'igihugu cy'u Rwanda ari kumwe na Kariste Nsabimana Sankara Rusesabagina wababariwe uyu munsi ntabwo arumva imbabazi yahawe ubungubu yakazumvishe kuko byari bimukomeye nawe ubwe nawe yagakwiye kuzumva ndetse akamenya ko yazihawe zivanywe ku mutima ntibine atagaterera iyo ngiyo ngo nabyiteho bivuze ngo yakazumvishe kanazana agaciro Rusesabagina avuga ko mu Rwanda yarafunzwe nabi ubwo ngubwo nibwo ni uburyo bwo gusebya igihugu kugira ngo abone impamvu ituma aza guhungabanya umutekano w'igihugu ni izihe mbaraga zaba ziri inyuma Rusesabagina kuko ibihugu nka Amerika biramwakira ibihugu nk'Ububiligi biramwakira kandi akagenda akabitakambira ati gutya na gutya rwose jyewe ndi umunyarwanda w'Umubiligi cyangwa se ndi Umubiligi gutya na gutya ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo bihugu byose bikemera kwakira umuntu ufite amatwara nk'ayo ngo yo guhungabanya umutekano w'u Rwanda afite imbaraga kuko nawe yahereye kera ashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda ariko yaranabikoze bivuze ngo abafite support y'iyo mitwe iyo mitwe ya FLN bakorana n'ubundi iyo FDLR nayo n'ubundi hafi aho ngaho na tutatinya kuvuga yuko baba bakorana kuko urumvana n'umuntu ushaka gushinga amahuro yo guhungabanya umutekano w'u Rwanda wenda nyemera gatoya twumveho Paul Rusesabagina icyo yatangaje ari i Buruseli uyu munsi ni umunsi utagira uko usa ni umunsi uruhije kuba umuntu yabona familia ni umunsi uruhije kuba umuntu yabona definisiyo yawe ni ubwa mbere kuva nava ahandi ndi kuzimu nze nongeye kugira amahirwe yo kuba ndi imbere y'abantu nkagira amahirwe yo kubabwira ngo muraho ni kwe muraho biteye ubwuzu ndetse n'ishimwe imbere y'imana n'imbere yanyu mwese kuko imana ikoresha abantu bayo mwebwe rero abantu bayo ni mwebwe cya gihe
mwagutse murahagarara murahangana murarwana ni mwebwe mwashoboye kumvana hahandi muri kwa kuzimu aho nari njyenyine umunsi ugahita iminsi igahita ibyumweru amezi imyaka igahita reka tugaruke aho ngaho Rusesabagina aragira ati ni mwebwe mwandwaniriye mu nkura hahandi nari ndi muri cyacyo muri kwa kuzimu ese koko Rusesabagina mu Rwanda ari mu kuzimu aya nagara ari mu kuzimu hanyuma aho yageze ni mwijuru se oya uko ahubwo ari kuzimu nashaka kuba ari hari ubu ngubu ni aha ahari niho yikuzimu niho kuko mu Rwanda na kuzimu kwaba mu Rwanda bafite amagereza ariko ntago ari kuzimu bivuze ngo rero u Rwanda rwagiye rwubaka amagereza atarama uyu munsi arashaka ko ibyo ari kuvuga abanyarwanda bamwumva n'undi abo yabwiraga hariya n'abanyarwanda bari bariyo ariko se umunyarwanda uri imbere hano mu gihugu uzi neza u Rwanda akwiye kumva imvugo ya Rusesabagina ntago akwiye kuyumva kuko ni ya ideoloji tumundi twaze tuvuga yo kugira ngo n'abanyarwanda bamufashe bamushyigikire kandi ibintu bidashoboka kuko umwumva byo ntago bishoboka reka twongere twumve gato Rusesabagina nta bandi bari ku rugamba uretse mwebwe mu bishimirwe rero kandi duharaho abakoresheje nawe abishimirwe uyu munsi rero ntabwo ndivuge cyane kuri bya bindi byambayeho kuko ntabivuzeho kenshi ahubwo uyu munsi nifuzaga yuko tuganire ku bindi tukaganira kuri iriya ngoma mpotozi iyoboye igihugu cyacu iriya ngoma imaze imyaka n'ubwo bamwe bavuga 30 kuko bahera ku itariki ya 6 ukwezi kwa 4 muri 1994 ariko njye burya mpera ku itariki ya 2 ukwezi kwa 10 muri 1994 ejo bundi usibye ejo imyaka izabaye 34 umunyarwanda arimo ahekenwa na ya ngoma y'ubwicanyi ya yindi yihaye misiyo yo kuza kwica abigomba kwica ubwo rero muri make tugiye kuganira kuri ya ngoma Rusesabagina aravuga ngo ingoma iriho mu Rwanda imaze imyaka 30 ni ingoma mbi ese wowe ukurebye ingoma ya Kayibanda reka bariyo duheraho wowe perezida wa mbere w'u Rwanda ingoma ya Habyarimana wamusimbuye hamukoreye kudeta uyu munsi dufite repubulika ishyira mu kuri ishyira mu gaciro yumva abanyarwanda iha agaciro umunyarwanda n'umunyamahanga ni ingoma wavuga wagereranya gute niba koko ingoma ya perezida Paul Kagame ari mbi ingoma yamuhaye imbabazi buriya munyarwanda yivuze neza ngo abumwami yahaye amata nibo bamwimye amashyi uyu navuga ko yahawe amata ariyo nageranya n'imbabazi ariko none arabifata byose akabitera utwatsi akabitera ipine warumbaje ingoma nziza ngo niyihe ese avuga ko ingoma ya perezida Kagame reka mbivuge n'icyo muri rangaje akoresha ari mbi ese ko ku Rwanda cyangwa se perezida Kagame umaze hafi imyaka 30 ahiwe u Rwanda n'abanyarwanda ukurikije ibyaje zi ku banyarwanda cyereka ni ibi bya perezida Kagame Rusesabagina abona hari uguha abanyarwanda amashanyarazi amazi ubuvuzi uburezi amasoko no kujya kubashakira ubuzima mu bihugu by'amahanga ibyo nibyo yaba yita bibi oya nkuko nyine tubizi ku ngoma ya Kayibanda Kayibanda turabizi twese niwe muntu wenyegeje cyangwa se wakongeje urwango mu banyarwanda ubwo nubwo buyobozi bwiza se kandi wari perezida yari perezida ubwo nibwo buyobozi bwiza se buruta gutanga
azagirinka ubuvuzi bwa kijyambere ndabona ya mituelle de santé ibintu ese nibwo buyobozi yakita uko ari bwo bwisa hanyuma ni iki president Kagame atahaye abanyarwanda rusesa bagenaza kuba anacyo cyangwa se icyo president Kagame yaha abanyarwanda rusesa bagenda yita kibi wakabashaka kugisimbuza ikiza ni iki nawe ashobora kuba ari muri urwo buryo bwa kayibanda ashaka kuzayobora mu Rwanda ashaka nawe gukongeza urwango mu banyarwanda kandi ni ibintu bidashoboka ibyo bigashoboka oya ntago byamukundira ni ibintu bidashoboka ku banyarwanda bamaze kwiyubaka ndetse no mu buryo bw'imitekerereze abanyarwanda bamaze kwiyubaka nk'uko bivuze no mu buryo bw'imitekerereze bazi byinshi babonye byinshi bumvise byinshi amaso yabo ntacyo atabonye n'uyu munsi kandi wa none amaso yabo nta kintu na kimwe atabona cyiza kizima cyubaka kidasenya abanyarwanda sinumva uburyo umuntu afite propaganda zo kuza gusenya abanyarwanda no kuza kumva yuko agomba gutanya umunyarwanda uko yiboneye ngo yumve yuko ari byo bintu bitanga amahoro cyangwa se bimugira umuntu mwiza ntekereza ko kandi nanamya neza yuko ibyo byo rwose ntibishoboka biragoranye ko wambwira ngo uzaza ufite gahunda yo guhungabanya umutekano w'u Rwanda no gusugira iby'u Rwanda ibyo bintu ngo bibe byakugwa amahoro ibyo byo mugabe mpamya neza yuko bidashoboka muri u Rwanda kandi n'umunyarwanda wese amaze kumenya ukuri cyane azi gusesengura akamenya ngo iki ni cyiza cyangwa se iki ni kibi ijambo rimwe kuri rusesa bagena wambwira na Kayumba Nyamwasa nk'abantu bashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda niki wababwira ibyihebe bya muri Mozambique byarahunze ibyo muri Centrafrica byarahunze niki wababwira abo bagabo bombi bikomanga ku gatuza bakumva yuko kuza gutera u Rwanda ari ibintu biborohera cyane cyangwa se gufata igihugu cy'u Rwanda no kugihungabanya ari ibintu bishobora kuba kundira gutyo gusanga nuko bagiye gukora na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ikintu nababwira cyo nago u Rwanda rukiri rwa rundi nago rukiri rwa rundi uko rwahoze u Rwanda rwarahindutse cyane haba mu buryo bw'imitekereze bw'imikorere bivuze ngo rero u Rwanda rwaribatse ku buryo bushoboka na muntu waruhungabanya mu minota ibiri cyangwa minota zeru uko abonye kose bivuze ngo ikinagira cyo basubiza rwe mu isaho kuko ni ibintu bidashoboka bagende rwose baryame batuze binywera amata baryame abanyarwanda okay ngaye nguko byagoye byo guhungabanya umutekano w'u Rwanda ndetse n'abanyarwanda kubera ko Perezida Kagame yubatse igisirikare gikomeye Perezida Kagame yubatse inzego z'umutekano n'ubuyobozi zikomeye mu buryo bwa ari bwo bwose umunyarwanda uyu munsi muri asiroga nziza twavuze ngo buri wese abijisho rya mugenzi we bimaze gusa naho bigaragara yuko hari icyizere n'umusaruro uhambaye bitanga ariko kwifuza guhungabanya umutekano w'u Rwanda cyangwa se kushaka guhungabanya igihugu cy'u Rwanda aho rwose nta kintu niki na kimwe namwizeza uko byagenda kose